Umuceri we ni pilawu we. Hano ndabona urimwo n'umutuku, ndakabura itabi. Aho harimo n'inyama. Mbega umuceri, mbega umukaritasi ngo arateka. Ndagize guteka muri hoteli. Yesu we, hano ho yewawe we, aha nanjye reka mbirye, mbe mbikomba, oh, mbimaremo byose. Ah, Ariko rero aya naza. Yesu! Arabizi ko ari isahani, naho ubundi mbirye mbimare, ah, nzahita mbyibuha kabiri. Kubona nambaye neza na karuvati, tera agapasi wano. Ewa, hano rero ibintu bigiye kumera sawa. Mbega umuceri! Ariko rero aya mutipe naza, umutipe naza ari bunike taranika kubera iki? Aza isahani ebyiri, imwe ndayimaze, ndayikubise iseke tarakora, ariko iyo twicarira ebana tuniga, ahubwo ngenda muniga akozamo intoki nzica. Jesus is Lord! Ariko ni n'umutuku n'umuceri we. Ariko rero, ariko chéri wanjye nawe, ewa, ndi buhite njya kumureba nambaye gutya, mubwira ati "Chéri, ati my loving you." Cya giswera man, turabimaze. Yewe data we, ni kwa giswera uramaze amasaha angahe? Angazi. Amasaha 2 urayamaze man. Amasaha 2 si ubwo urabona hano hari amasaha 2 uri kureba? Yewe data we, man, ushobora byose we, none no kwicara ngenda gasa. Ngo iki? Reba, yewe data we. Uretse ariko. Yashyize isi. Uretse ariko, uretse njye yitonde nkwereke, ibanza wicare gusa. Urashobora kuvuga amasaha 2, amasaha 2, icare nyine. Nose ubwo wicaye neza, mwabaye mutabano w'iki gihe, nose urashaka, urumva ushaka kubiryo si ibi. Ngiye nguhaye amasaha 2. Yashyize. Amasaha 2. Yashyize muri iki giti. Urumva hano hari isahani, wumva se nari kushyiramo isahani y'amatoke? Akaburitaho. Ariko rero kano, uretse ariko kubanza wicare. Tuza nyine nkubwire, tuza, uretse tuza. Urumva wewe kano wakazanye kariho uduceri dukeya kandi byari n'ibiryo bikeya. Byari byuzuye bigeze hano. Nyine tuza baze nkubwire. Gute gute? Nose ntabwo bireba, kano gasahani ntabwo kangana n'aka, uri kumva? Reba, reba. Nyine baza wumve nkubwire. Ishobora byose we. Hano. N'inyuma uraziriye zose, urazimara. Kwari ugusogongera kugira ngo Urazimaze numve uko n'inyama. ibiryo bimeze, kwari ugusogongera numve uko ibiryo bimeze. Zogonyeza ni izo kuzogonya, ni ikigage, ni ikigage. Ariko rero reka tujye we tujye bino bisigaye, nta kibazo. Ibi ngibi? Eh. N'amasaha 2 nguhaye. Ntacyo, nawe turasanga bino ndarya bikeya, nawe urye byinshi. Ariko ufite inda, banza uri nyamudibi, uri nyamudibi. Nta nubwo ndi nyamudibiri, kandi urabizi ko muri iki gihe inzara yarateye, nose ntabwo ubibona ibya COVID? Iyo urya amagi se? Iyo urya Amagi? amagi, iyi amagi yawe niba yarateye. Aho yame yame. Niyo se ngo inzara yarateye. Ushobora byose, ariko se koko hindara, koko hindara, niba n'amasaha 2 nihaye, koko Mana ishobora Ati byose. Reka tujye bino, akira burya bino, mbe ngutegereje, uracisha hano akata gutya, uburya bino, ibisigaye tuhita tubisiga. Ntabwo nakwemerera, njyewe naguhaye inyama zuzuye. Si inyama kuba zuzuye, si ngizi ntiziriho. Nta nyama ziriho, nta nyama ziriho, reba. Ko wagiye ugabanya inda ndende kuri umuntu w'umugabo. Ahubwo niba ufite inda ndende mbese, nguhaye amasaha 2, sinzi ahantu yashyize. Okay. Ntumanye kimwe. Oh. Ubu nakunika ndagasa. Ariko ntugashoka uhita urabona ino kabuba turi gukandagira ubundi. Uretse ariko uretse, icaraho, icara, ariko ntukajye upfa kuvuga, uzajya urwanira ibiryo kugeza ryari? Aranize we, aranize we, uranige bisa n'ibyo, uranige bisa n'ibyo.